Happy birthday. Ni umunkore ni biki. Ni imyaka 60 ntari nzi ko nzayigera. Uko ngeza uyu munsi nari nzi ko nyamara ntazarenza kwa gatatu kumwaka ushize. Nibyo. Aho nari ndi mu bitaro se bambaga nari nzi ko nzava kwiseta. Ibyo byose nibyo gushimira Imana. Yego. Ihanyuma bikongera mu kwa 10 nkabagwa. Nari nzi se ko nzava kwiseta. Imana ishimwe cyane rero ibyo nibyo gushima Imana kandi by'agaciro ibisigaye. Aho Imana izangereza niyihazi kandi ayishima ibyo yakoze ni byinshi. Uw'agaciro kuri twe ku gihugu ndetse no ku isi muri rusange. Urumugisha. Cyo ngende ivugana. Imana ishimwe kabisa Imana itumye uyu munsi umeze neza. Imyaka ijana se njye imyaka ijana sinjya nyemera. Ati kwina wicare none muhekeke umeze neza mwanda gi ararize mwanda gi ushaka cyacyo kiri muri bya muri kakabati gafunze ora umeze neza isabukuru nziza Imana ikomeze kurinde bya hatari nta kindi cyatuzanye umva Diane mwari mwahamagaranye uzi ukuntu Diane yavuze ngo buriya ngo hari abashyitsi ngo bagiye kuza kandi ikigusetsa hari abana bari buze kunsura bimuhanga babiri bambwira saa 8 nimuze saa 10 nibwo ndabamare yego kumbi umeze neza ariko mama wawe yarabizi uzi ikintu kintu kimbwiye ko mama we yarabize nuko yarayampamagaye tukavugana ukuntu ari butuma umwana hano atubwira ikintu tumugurira kuri 40 avuga akaza abantu bambwira kuri 40 kumbi yarabize yari butume musaza wawe none serega yewe yabikubwiye bites umeze neza isabukuru nziza Imana ikomeze gukuze kwagure turi gushima Imana kubera yuko barakubaze ubuzima bwawe bukomeza kubaho neza uri murakira wagize anniversaire utameze neza ubundi twaka kujyanye mu kumazi sibyo ra none mu njyane eh baba wembeka mbeka ndagi kandi ninjira hari mu cyumba nabonye umuntu mu kirahuri ufite wambaye umupira nk'uwo wa ntabuze gato ba wamfashe uzi ko yamatuzanye nk'umugabo gusa yije yari mu byo mutubwira uhagaza ariko nabonye gutya iki gice cyo hejuru nakibone hari mu kirahuri ariko ni wabyita ariko hano hazaraza hari abasore bakunda kuza gusura bari abasore bari ndavuga ngo ubu ngubu nabaje kumusa ariko nkavuga ko emisi ko mubumva mubonye ariko ndangije ndavuga nti abantu bose birabura barasa nabi inzobe bagasabura nibyo rero natigira ikintu mubwira nawe emikoro nayo mufatire ntanavunike rwose mama isabukuru nziza wagize isabukuru turi mu cyunamo nago nyine ntago abantu benshi babonye ukuntu bayikwifuriza kubera ibihe twari turimo ariko bose banumye barambwira ngo baragukunda baragukunda cyane ari abazadukurikira muri iki kiganiro ari batazadukurikira ubambwira uti Imana ibahe umugisha
mbese imana ibagurire ibikorwa byawe umeze neza ariko ndabona uranasa neza umeze neza ubwo rero isabukuru nziza twagira ngo none tubwire mu myaka 60 wujuje wumvaga uzagira imyaka 60 oya buri umuntu amenye ibihe amaze ariko ibyo ashigaje ntabwo imyaka 60 ntabwo ndari nzi ko nzayuzuza mbese umuntu ahora yifuza kuba wenda yakomeza gutera intambwe mu myaka cyangwa mu bihe kwigira haruguru hari utuntu twinshi umuntu abatari akarundarunda wumva ukeneye kubona umwuzukura kura cyangwa se kubona iki ariko byose bitangwa n'Imana bitangwa n'Imana gusa nkanashimira Imana kuba nk'abana banjye mpamuntekereje kandi nkongera gushima Imana ko iki gihe nkigeze Satani ntabwo yari yabyemeye ariko Imana irabyemera kuko ariyo yashyize ku isi irabyemera nongere mbisindagiriza yarabyemeye ko nyuzuza 60 nugushima rero Imana imyaka 60 mu myaka yawe 60 narabikubajije najya aravuga ati sinzatuma mera agira imyaka suwani nikiri mu bintu bya sinema abantu bambu ku isabukuru yawe ugira ikintu umubwira rwose yawe mbabarira ngo ntazagira imyaka 60 ngo agire sinema byiburiye abyira imyaka suwani akibirimo wayuzuza akabivamo biramureba buya ahubwo icyo ntabwo ari cyo umubyeyi yifuriza umwana kuvuga ngo azaba ari muri sinema ahubwo nuzuza iyi myaka ntangira undi ari producer agize ate oya ashinze urugo rwe icyo nicyo nifuza cya mbere ashake abyare aheke ibindi ni inyongera ubwo zari tayari nade uretse umukecuru arakubwiye ngo ku wundi mwaka reka n'ejo bundi bizaba birimo rero ubu nari nzi ko agiye kuvuga ngo 61 umwe nyitangire unyereka ibikorwa nyine nawe usubira aribyo hari igihe bifata nk'ibyoroshye kubaka ni ikintu kibonwa n'uw'Imana yakigeneye mwana wa guhera uyu munsi ni Imana ni ibumbabumbe urugo ibumbabumbe kwanza ibumbabumbe umufasha ikugenera umufasha ibumbabumbe kurongorwa urongorwe ubyare tuze twakenyeye twambaye urugori tuze tuguhembe Imana nitegure kurongorwa kwawe ibintu mama avuze birakomeye urabona ako nawe warufite gahunda umva se umva ariko urabona kujya muri sinema n'abandi bayirimo ibyo byo ni ibintu bihoraho ako uyu mubyeyi abonye umwana ashinze urugo akabyara aba ari kuvuga umuryango uri kwaguka nyine hari n'ukuntu umubyeyi ababona umwana we ari kugenda yegera mu zabukuru akavuga ngo umwana wanjye rero oya rwose oya ntane erega buriya umubyeyi yajya ku mubyeyi yajya kwifuriza umwana ntabwo amwifuriza ngo nkubone ucuruza mu mujyi ngo nkubone washinze butike cyangwa nkubone utwara moto cyangwa imodoka umwifuriza ibintu bifatika erega kubaka ni ikintu gifatika ni ikintu wanashingiraho ukavuga uti umugore azacaha n'umugabo acaha bahurize hamwe umwe azana ibigori undi azana ibirayi nuko ahubwo se buriya reka noneho mubaze umwifurije urugo umwifurije gushaka ahubwo se ubwo muri uwo mwaka wa 2020 wundi uzaba wiyongereyeho 2025 ntati ubwo uzaba wamubonye cyangwa n'ubundi wari usanzwe ufite fiance n'ubundi biraho warabimuhishe atuye ariko irya mukuru niritinda nirihera ariko vuze ubu se fiance wo mu mezi 8 ubwo urumva umwabana wawe ariko emi ibyo byibye reka rero nkubwire emi ikimana yakugeneye ntabwo ari ngombwa ubu ukimaranye igihe cyangwa ukimaranye igihe gito hari n'umuntu ushobora kugenda mugahurira muri bisi
ukabona ukamubwira uti se tujyana iwanjye unsure ukagenda ugakocora ukabamo wakocora kandi ukazarwubaka no kurenza bakoze byose birashoboka ok nanti bagukocora ubwo se oya ariko reka nkumbwire emi ba nipimishije reka nkumbwire reka ababyeyi tujye tworoshya ibibazo aha oroshya umutsi mukecho oroshya umutsi bose reka reka noroshye eh ba nipimishije kari bazima bakajya kwa muganga bakamenya ngo nibazima akaza akambwira tu rero mfite uwo nipimishanyije hamwe twakundanye atubu tugiye kurushinga ntago nzamutangira ntago nzamutangira kuko nzi neza ko agatimba kukambara ni ishema ariko nanone siko kubaka yego aya masara henze ntabwo ariyo yubaka ariko ntakubeshye ibintu byo kubaka nibanga Imana yaduhishe nibanga Imana yaduhishe pe yego Imana ifite ibyo yaduhishe bikomeye nuko ubwo rero ibyo byose reka twe kujya dutiza umurinda abana ngo umwana ngo abwire umusore barambagizanya ngamubwira ati ngewe ndashaka kwambara ikanzu ya miliyoni zingahe ndashaka tujye dukorere ubukwe muri sare y'ibihumbi magana ngahe ndashaka abantu nitubyoroshye ariko bihere ku babyeyi nabaraye mu kiganiro cyangwa ndi kuvuga ibiri byo uyu ibintu uri kuvuga ubwo rero ndumva ushyushye bano mitanjyayo umva ikintu mbona cya mbere ni ukuba mwipimishije akaba azi ko abanye n'umuntu muzima nawe uri muzima ibindi bizaza nyuma ni ibizaza nyuma nyine ntawamenya aho umuntu yanayandurira umuntu yana sita yanakwikata n'urwembe cyangwa agakoresha urwembe rwakoreshwe n'undi muntu icyo gihe bakayirwara byaba ari ingorane ntabwo twabyita ubujiji ariko cyagiye muzaba mwagize ubujijuke buhambaye buri ku rwego rwo hejuru umunsi muzagitera intambwe mukajya kwa muganga mukipimisha hanyuma mama arakwipimisha ukabwira ababyeyi bawe abavandimwe bawe uti umunsi uyu n'uyu uwo nihebeye ngiye kubana nawe ubu numva nta n'ikindi ntegereje numva nta n'ikindi nshaka ibintu birashakwa hanyuma bakagenda bakubaka urugo rwabo bakagenda mu myaka yawe nat ibintu mama akubwiye are you ready nje ako emi nicyo kikwereka will you marry me oh yeah not you my friend not you umva nicyo kikwereka IQ hano ugize ubundi uganiriza umuntu hano niho tubikura wowe usanzwe ufite gahunda urumva sinjya bwiye gusa yabwiye n'abandi babyeyi abwiye n'abandi bose n'ababyeyi ariko nibyo hari ukuntu wipasa muremure ugasanga uguye kuzika hari ukuntu umwana w'umukobwa yipasa muremure ngo nzagenda ngo nk'uko nguzi runaka ukuntu yagiye mama ngo ngiye bizarengaho ese ibya runaka n'ibya runaka nyine ibya runaka nyamara ahubwo nge ndashaka kubaka uko numva Imana yanganirije umutima wanjye mbese ukora ku Imana bikumva bihuje uko Imana yanganirije niko nzubaka yangeneye umufasha wanjye nuriya uzaturuka hari akavuga ngo uriya ntimukwiranye ntimuberanye uzamwima amatwi kuko uriya ntago yigeze Imana imubwira umufasha wawe uko azabameze ahubwo wowe ni wowe Imana yaganirije uko umufasha wawe azabameze nuko muzabaho uko muzabaho rero ntibikwiye kugenwa n'undi bigomba kugenwa nande nawe ku giti cyawe n'umufasha wawe nati congratulations ubukwe tuzabutaha kandi niyo wahura n'umuntu muri bisi akagukocora tuzaza n'ubundi tubasure byose ni kimwe niyare gukocora uza ahantu byaba bi
uburiya umwana wiyame na denunce wo nunce ariko ntabwo ndigeze numva nibyo umbwire kada nunce ho nunce ho deka rero mbabwire uburiya umuntu ashobora kuba afite ibintu amafaranga make aho kugira ngo agiye kuyasesagura mu bukwe akayagura ikibanza ejo baba bari kumwe umwe agaca hunda agaca ha bakabasha kucyubaka ariko batiriwe basesagura n'ibyo byadanjira batiriwe bavuna imitwe ya benshi ngo bagiye gukora ubukwe mpaka bwa miliyoni zingahe ni hatari nubundi iki kigano sinifuza ko kiba kirekire nubundi nzabashaka tuganire cyane by'umwihariko ku myaka ubujuje turakwifuriza ibyiza nadi wowe ku mutima wawe amagambo mvabwira mama Nick hari wari wamubwiye hari n'ibyo kubwiye abakakanya utekereje iby'Imana yagiye bakorera mu mwaka ushize ni iki kiwumva wabwira Imana ubwo urabure no kumubwira nawe icyo nabwira Imana nabwira Imana ngo yarakoze kuduha mama Fike yego urumva Imana yarakoze kumuduha kuko icya mbere cyo n'umujyanama afite ibitekerezo byiza arumva aca bugufi akunda abantu ukumva ahora yisekera wabandi ikindi ni wa muntu nyine udashaka gucika intege rero Imana yarakoze kumuzana mu buzima bwacu kandi ikemera tukaba akaba yaragejeje imyaka 60 ari twebwe ari abato kuri twebwe ari abakurikiye iki kiganiro bose bakagira amahirwe yo kumenya ndetse no kumwumva avuga so uru wagaciro kuri twe ku gihugu ndetse no ku isi muri rusange urumugisha urakoze yewe rwose mpora mvuga ngo bye byose mpora mvuga nagura ntago mvuga ngusha ku muryango wanjye gusa kuko urubyiruko n'abana b'igihugu ariko ni n'abana banjye niba mbwiye abantu ijana ntihaburamo 20 cyangwa 30 bumvishe yego nibagonda imitima nibarekirari niba kandi n'ababyeyi natwe tureke tugonda imitima turekirari ryo kumva ko umuhungu runaka uzaba ufite ikintu runaka niwe uzashaka umwana wawe cyangwa umukobwa ngo barebe kandi hateye ingeso yo kureba mu mifuka y'abakobwa nabyo tujye tubivuga abakobwa basigaye barebwa mu mifuka cyane umukobwa uriya mukobwa ariko agatera umusore agatera imibare akavuga ati uriya mukobwa akora iki n'iki yazaza mbere y'uko areba mu mufuka we abanza areba umutima we arebe umutima we arebe ngo ibye byose uyu muntu ibye byose ni umuntu uzaza ni umuntu ufite ibitekerezo bizima ni umuntu ufite ejo hazaza heza yego ejo hazaza heza aho umuntu nta uhamenya cyangwa ngo ahagene hagenwa n'Imana ariko nanone tubigire mu ruhare rebo rambagize umukobwa ufite ibitekerezo bizima ubona wagera na hahandi byakomeye akakubwira ati yewe ati byakomeye ihangane mukanya agati Imana ifite ikiri bukora agaca hakajya gucuruza n'agatarona sibye ko kaciwe ariko hari urwego mu isoko hari urwego wakwita urw'agataro hari ubacuruza duke ariko agatahana inyungu kandi akabishaho urugurwe benshi barahari mu masoko uwo ntabwo umugore ari wa wundi uzabona bikomeye ngo avuge ese ko ndeba byakomeye umaze iki umugore uzabwira umugabo we ngo bimaze iki byageze ahakomeye azaba arimo kumutera inkota ku mutima n'umugabo wabivuga nawe yabatera umukobwa byaroroshye barabyoreje ubu ngubu imyaka 18 ku babyumvikanye Ikansubiza
ko bivuga undeba ngewe ngewe nago ndayigira oya na wowe se kufite 13 urumva 18 ngende kuyikubareramo kandi byaragushimishije ntago byanshimishije ni urabishyigikiye se oya sinzigera nanabishyigikira ntago bishoboka kubera ko nago kumva ko umwana w'imyaka 18 wagiye kubaka cumi n'umunani ari nuba ataramenya n'uburyo amezi iwe kwa kundi abakobwa ngo bajya mu kwezi amezi asimbura bimutungura biraho ngaho ariko nadito mukate keke nanjye nayo sibyo mukate keke rwose ndivugana Imana ishimwe kabisa Imana itumye uyu munsi umeze neza imyaka ijana se ngiye imyaka ijana sinjya nyemera wowe nyine byihore muyikate rwose oya mukate rwose Iroze kabisa. Saba. Arahagarara cyane. Uko ngejeje imyaka 60 ntari nzi ko nzayigera. Uko ngeza uyu munsi nari nzi ko nyamara ntazarenza kwa gatatu k'umwaka ushize. Nibyo. Aho nari ndi mu bitaro se bambaga nari nzi ko nzava ku isita ibyo byose ni byo gushimira Imana yego ihanyuma bikongera mu kwa 10 nkabagwa nari nzi se ko nzava ku isita Imana ishimwe cyane rero ibyo ni byo gushima Imana kandi by'agaciro ibisigaye aho Imana izangereza nihazi kandi ayishima ibyo yakoze ni byinshi amina kabisa kabisa Imana akoze tamika mu kicuru agakeke keke ntubizi ko arwara diabete nagagerya keke neze kuki yese ibintu biri misukari turayirya ariko don't worry yego rero isabukuru nziza Imana ikomeze Imana ikomeze ikurinde ikwagure iguhe ubuzima iguhe kuramba hari n'umuntu uyu munsi wakumva kwifuza kukubwira amagambo meza akakwandikira amagambo meza akwiye ku mutima akayakwandikira buri muntu wese wifuza kunyandikira amagambo meza ayanyandikire kuko uyu munsi ni uwo gushima Imana ni uwo kubwira Imana warakoze kumba hafi warakoze ibitangaza wakoze nuko nakunyandikira keke ese kuki utayirye ntabwo ndwe kubera ko nzikora izi bazarabaye nyinshi buri munsi unomfora hagwa tubiri nibyo byaramusemye none se wowe wowe nta mwaruririmbe imbere oya oya ubigabanye ejo uzabigabanye ejo hazaza ariko uyu munsi ubigabanye Imana rero ibahe umugisha kandi ukomeze waguke by'umwihariko ndabakunda nabonye umuryango nabonye famiye genda bikondera nadya we kuntu twahuye arabizi nanjye nuko twahuye urabizi nanjye ndabizi kandi ndabishima Imana kuko igituma mvuga ngo ndashima Imana Imana yampuje n'inshuti y'umumaro icyo ndakishima inshuti rero niyo mugendana ntigusige mwaganira ntikuvemo mwasangira ntigucure uri inshuti nziza y'umuryango shana dore kumva barakumva to Imana ikomeze ikindi narenzaho nuko utajya ubura kutamara nk'icyumweru ngumbaze ngo meze gute yamba ngomba kubikora ndabishima ese byaje kugenda warakize neza ntabwo gikorora fresh
Iyi grippe yaragabanyutse. Nahise nkwi imiti bitabirangira. Bimeze neza. Reka nange mbirekera Imana iguhumugisha. Rwose urakoze cyane. Jerry wakoze nawe. Yero.